Twavukiye mu muryango w'abana umunani, noneho papa barapfuye, baba baramwishe, bamwishe tuba mu buzima bubi nyine. Tugeze aho ishuri ntabwo twarigiyemo, ishuri tutarigiyemo duhitamo kugira ute? Gushakisha imibereho. Ni kenshi tubabona bazunguza amagi, benshi muri twe dukunze no kubaha icyashara. Gusa burya baba bafite ubuzima buba bwihishe hirya y'akazi bakora: kuba baraturutse kure baje gushakisha, kuba baracikije amashuri, kuba baravukiye mu miryango ikennye cyangwa bakaba ari imfubyi, nibyo bibazo benshi bahuriyeho. Uyu munsi niyemeje kuganiriza umwe kugira ngo umenye byinshi byihishe inyuma y'ako kazi, wenda twamwigiraho byinshi. Umugore wanjye ndamukunda cyane, ewana nifuza yuko tuzasazana nyine, tuzatandukanwa n'urupfu. Yitwa Robert. Burya nubwo aba muri Kigali siho yavukiye. Nitwa Ndagijimana Robert, navukiye muri Ngororero mu murenge wa Matyazo, akagari ka Binana, umudugudu wa Busoro. Ngeze aho nkora akazi k'ubushumba, akazi k'ubushumba karananira, njya mu kiyede, ikiyede nabwo babonyemo nk'ibihumbi 10, nkodesha inzu, ubwo nsubiramo mba mbonye 10,000 byo gucuruza amagi. Kubura papa we yiga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza byatumye ahagarika ishuri. Twavukiye mu muryango w'abana umunani, noneho papa barapfuye, baba baramwishe, bamwishe tuba mu buzima bubi nyine. Tugeze aho ishuri ntabwo twarigiyemo, ishuri tutarigiyemo duhitamo kugira ute? Gushakisha imibereho. Agiye gushaka imibereho nyine, yaradonze, ajya adonze inzoga, bamutegera mu nzara baramwica. Abagizi ba nabi. Nize uwa mbere gusa, ntabwo nigeze njya mu wa kabiri. Ubwana bwe bwaranzwe n'utuzi tubabaje. Mu bwana bwanjye se, ubwana bwanjye nahiriraga inka y'umubyeyi nyine, mbonye bitari kuvamo mpitamo kwiyizira inaha, njya kuba hariya za Rugobagoba, hariya za Kamonyi. Kamonyi ndahava njya hariya za Nyamirambo, aba ariho mba. Ngeze aho nibwo naje inaha. Yabuze papa abona isi imwikaragiyeho. Ubwana bwanjye ni uko nabuze papa, numva yuko nyine isi nyikaragiyeho, kuko urukumva niwe waduhahiraga, niwe watumenyeraga kimwe cyose, kuko iyo namubura mba narize, ariko nyine ubushobozi bwarahagaze, duhitamo gufasha umubyeyi nyine twari dusigaranye. Tumufashije tubonye yuko wenda bitari gukunda, umwe acukwe n'undi ukwe, noneho natwe tugera aho twakagombye kugira ute? Kumufasha. Imvune zo kuva iwabo n'amaguru zamuhaye ingufu zo gukora. Imbogamizi nahuye nazo ni izo kuza n'amaguru muri korona. Nagiye n'amaguru naha, no mu kugaruka ngaruka n'amaguru, nta gutega. Icyo gihe ntabwo bategaga. Ubwo rero ndavuga ati wenda n'izo mbogamizi zose nahuye nazo, reka nkoreshe uburyo ki nagira uti nabona ubushobozi, nanjye wenda nzashake nk'uko nagira uko nigenza, wenda nimba ari iryo gare cyangwa wenda nimba ari iyo nzu y'amabati 5, mvuga ati ibyo ndabibonye, mbone kugira ute? Gusubira mu rugo. Ariko mu gihe bitari byaboneka ntaho nasubira mu rugo. Ikibazo ni uko natwe tugenda nyine bakadufata, badufata bakabitwaka, bakajya no kudufunga, ariko iyo badufunguye n'ubundi turagumya tugashakisha tukongera. Yakoreye 3000 ku kwezi muri Kigali, nayo bakayamwambura. Ni akazi k'ubushumba niko natangiriyeho, bampemba 3000. Bitatu rero nagiye mbibika, ngeze aho ngira ute, mba mbonye akantu nagura gatonya, niko nshaka kuzaguriramo iki, wenda utubati nkubaka. Abakire ni benshi nakoreye bakantuka no kunyambura byose, namwishyuza akambwira ngo nta mafaranga afite. Nibwo nahisemo kurekera gukorera abakire, ndavuga ati ngiye kwishakishiriza, menye yuko ari icyo gihumbi nyinjije, menye yuko nta muntu wanciye mu maso, nta wanutse, nta n'umuntu unyambuye. Yiyemeje gushaka umugore ngo amufashe mu buzima. Ndakodesha, ntabwo ndi ingaragu, mfite umugore n'umwana. Nuko n'ubundi nabonaga nta mafaranga mbona, kandi nkabona ibyo njya njyenyine, turi babiri n'ubundi byaduhaza. Ndavuga ati n'ubundi ni hahandi, reka ngire ute, reka muzane ibyo nzajya ndarya, azajya ararya ibyo mu gihe byabonetse, mu gihe byabuze tuzajya twihangana. Twari dusanzwe tuziranye. Twamenyanye ute? Twamenyanye twaremye amasoko nyine, turahora, tuba inshuti bisanzwe, urukundo rugenda rukura, ambera chérie, nanjye mubera umugabo nyine. Yishimira uko abanye n'umugore we. Nta kintu kitugora kuko tubanyeho neza. Wenda ikintu kitugora ni ukwishyura inzu, ariko nabwo turayashaka tukayabona, ntabwo tuvuga ngo ibintu byose turabimenya. Aca hirya nanjye nkaca hino. Ubwo iyo byanze nyine, yagiye akayabura, nuko nanjye ngira uko mbigenza, naba nayabuze nawe akagira uko abigenza. Yifuriza umwana we kwiga akaba umuntu ukomeye. Ikintu mwifuriza ni ukuziga, wenda ayo natize we akayiga pe. Ubuzima nabayemo ntakabubemo, ahubwo akagira aho yigeza, kandi ni nawe nkorera, nta n'undi. Nimwifuriza ibintu byiza gusa. Abazwa no kuba adafite aho yitiwe. Ikintu nifuza kugeraho wenda ni ukubona ndi iwanjye, ubukode mbutaye, nkumva yuko wenda n'utundi tundi wenda najya nukemura tw'ahandi nanjye, kandi uwo nahura nawe ababaye nkamufasha. Ikintu kijya kimbabaza se, ikintu kijya kimbabaza ni ukuba wenda nadafite aho mba nyine, ngo mvuge ngo mbayeho gutya na gutya. Nk'iyo nzu wenda nyifite navuga ati ni byiza cyane. Ashimishwa no kuba yitwa papa. Ikintu kinshimisha se ni uko mfite umwana. Nicyo kintu kinshimisha. Ibyishimo by'umubyeyi se, burya iyo uri gutaha umwana akavuga ati "Papa", ukabona araje ati "Papa, wanzaniye iki?" Ibyo aba ari byiza cyane. Ukabona umwana araje ati "Papa, nshaka igikoma", igikoma kikaboneka, ibyo ni ibyishimo, nta byishimo byarenga ibyo ngibyo. Umugore wanjye ndamukunda cyane, ewana nifuza yuko tuzasazana nyine, tuzatandukanwa n'urupfu. Tumaranye imyaka 2. Next Hope TV yamuhaye ukuboko. Imana ibahe umugisha. Ibyo ari byo byose buriya biranshimishije. Asoza agira inama abantu babayeho nabi muri rusange. Abantu bari mu buzima buciriritse kandi bakaba bafite amaboko n'amaguru, nta kibazo bafite, ntabwo ati ntibakura amaboko mu mifuka, bakore, bamenye bashakishe yuko iyo byanze uyu munsi ejo birakunda, kandi noneho dukore tutikoresheje, tureke kwigira insongi nyine ngo twumve yuko tuzajya tugenda wenda turi gusabiriza cyangwa baduteka mu kanwa. Icyo kintu, kuko buriya baravuga ngo Imana ifasha uwifashije, nubwo ifasha uwifashije, ariko natwe tugomba kugira ute, tugomba kumenya yuko hari aho tugomba kwikura n'aho tugomba kwigeza, Imana ikanabidufashamo. Nawe nubona umuntu uri kurwana n'ubuzima, karebe ko hari icyo yageraho, uzamuha ukuboko, azishima, azabigiramo umugisha. Kora subscribe.